Marina yabaye Marina aba amushyize hasi kabisa mwarimu bese ikintu yakoze n'ukumerwa. Ese Marina yakoze ibiki? Mu mukobwa yihangiye akazi yigira muri secondaire muri tronc commun ku myaka ye 18 ariko akaba yarafite nakandi kazi akora. Muti akazi yakoraga kandi nakahe? Umva inkuru ya Marina kandi uyumve neza pe. Umbabarire uyikurikire. Marina yiga muri 3e mwaka wa gatatu. Nuko bari mu ishuri biga bisanzwe mwarimu aba arahagurutse abwo abanyeshuri ati tuganiremo gakeya. Hagurukije umunyeshuri wa mbere amwe ati muvandimwe yuvuye ku ishuri ukora iki? Umunyeshuri nta bintu byinshi rwose aba abwiye mwarimu ati ngewe undi yumvuye ku ishuri ndagenda hari abajya amatuba turi kumwe tugaca kwa Marina ubundi Marina akadukubita surudwiri tukinywera. Se surudwiri ni iki? Ati ni inzoga ziba ziri aho ngaho nyine utiga tugura makeya ku buryo tutaha twaguye horo. Mwarimu ati muri abanyeshuri uretse ko amasomo aba yarangiye abafashe umunyeshuri wa kabiri nawe aramuhagurutsa yari umukobwa abaza umukobwa ati wowe bite byawe? Ati nange urebye ati injyana na ba Charles ubwo yari umunyeshuri wa mbere twagenda none uko iwe nagenda kunizoga cyane ubwo nange nkegurira amasigarete n'abari ko twa turi kumwe nawe twagwahora twinywera amasigarete n'amatabi nyine amazi amasigarete murayasha mwarimo abaguye mu kantu se abanyeshuri nigisha ni gatiki urumva nabana bo muri 3e bazakora turonkome ikigo ntuze kukimbaza arambwiye ati icara. Ahagurukije umunyeshuri wa gatatu ati harya wewe witwa nde? Umunyeshuri arambwiye ati nitwa Kevin. Ati wewe bigenda bite uvuye ku ishuri? Ati nyine aturebye ati nange ati hari abandi bajya mabanje tuba turi kumwe nabo turagenda nkajya kubareba twamara kubona natwe yakwirigara ati kwirigara ni yese ahire turagenda tukajya kwa Marina kwa Marina ati hari ibintu biboro byitwa ngo shisha abizana tukabitumura ari mate ngaho ati shisha ni iki ati nibyo biboro nyine ariko we ntuyoka ampaye nka mwarimu arumirwa ahagurukije umunyeshuri wa kane ubona yo yari umuhungu ati we bigenda bite yuvuye ku ishuri? Ati nyine turabona ati nanye ndagenda ati hari abajya amatuba turi kumwe ati ko kwa Marina n'ubundi haba kokayine nziza nta kindi buri akenshi ducayo akaduha tugaporeza atagira kokayine mbese ewane yahaye kabisa imwe ni number 1 mwarimu ati ndumiwe abagurukije none undi munyeshuri ati ngaho we tubwire yari umukobwa turabona ngiyewe rwose iyo tuvuye hano ku ishuri ngomba afite akazi kenshi mu rugo mfite ibintu byinshi ngomba kwitaho turabona nawe iyo wiga ati mbara na mere gusa nta vie dufite n'abakuru banjye nabo baba bagiye kwishakira uko babaho ati nange rero akazi nagashakiye mu rugo ati ngomba gutahanya kwita ku bintu byo mu rugo nyine mwarimu tuba akazi na kaye aturumva ndagenda ngafasha mere ati ubundi nkakora na homework ubundi mu gitondo nkaza ku ishuri mwarimu ati ntiwumva umunyeshuri mwiza aturi icyitegererezo abandi bose kuki batamera nkawe ati ndetse no guhera ino saha ubu nkugize chef de classe urumva n'umukobwa w'indi chef tene nyine ati ngo kujya urebera abana abanyeshuri ukajya umenya amakosa yabo ndetse ujye uyambwira njye mbahana aturumva n'ibintu bakora iyo batashye ati bese ni mutamuri karitsiye zimwe ndati nta muri karitsiye zimwe ati baza umwana nkawe ukaba utitwara nkabo ati hubwo ibyo uburyo nibiza bajya no mu byo bigare byabo ujyuza uwimbwire ati wundi witwa nde mukobwa ati nyine izina rya ise ati ngiyewe nyine ni iryo ngiryo nyine ati Marina bavugaga ubaha biriya byose ni ngiyewe ubundi ngiye mba ndokipe ngomba guhita ntanka bitegura ku buryo buri wese azana akazi goke n'agashyize ku ruhande nkahita nkabaha kugira ngo ntaza kwica akazi kanjye yewe data we mwarimu bayikubise hasi nino saha ntago arabyuka mbese iryo shuri rye nuko ryimereye ngayo nguko ntumbaze
urabyita urwenya ariko abana dufite ubu ngubu rero n'abari muri toronkombe bambare siwe nibasiye yewe na muri primaire dore haraga santere njye mbona banyuraho rwose abacuruzi namwe mushyire mu gaciro abana bazagura ibyuma ziranzoga zo muducupa sibagwe muri gukumureka gucuruza akumuje muri na mucuruzana nabo wana isozoga mu bazo muducupa muwa muzi ko bazijyanye hehe ni wabo saba bazi batumye yubona ayifata gahita yafashe ishati akayishyira mu gikapu atacyambaye ni forme agafata niyo nzo akayishyira mu gikapu bakayakwicara no hirye ngo ngwe ibyo bihuru ucuruza ko yego urashaka amafaranga waje gucuruza ariko se buriya urimo urateza imbere igihugu turebe kure kabisa dufite urubyiruko rimo rwangirika kandi bimwe byanyabyo pe bimwe byanyabyo shatse nagarukira hangaha ngaho n'uyumvire namwe Marina rwose uyihe uyu murimo mwarimu akamugize chef tene w'ishuri ngo niwe ntangarugiro kumbe niwe nyiririgara reka ndekeraho inizema ne vodeze ndabakunda cyane kora subscribe like ndetse na share inote y'u Rwanda online tubageza utuntu ariko tunabakebura kamema ntago ari isto ya gusa tubaha tubatugira ngo twubake ubuzima bugirire intego ubuzima bugiri cyangwa mugacwamwe.